Muraho neza abakunzi ba John Lee Crypto Update. Uyu munsi ngiye kubagezaho indi faucet bita Shiba Lux ya kampani yitwa Lux. Iyi faucet niyo ya kabiri, iya mbere nayo yabagejejeho ni Tron Lux. N'abatinde, reka mbereke uburyo ki wiyandikisha. Ugikanda kuri link urahita ugera hano, noneho icyo uri bukore urahita ukanda handitse ngo "sign up" hejuru cyangwa se aho hasi. Ukimara kuhakanda barahita bakugeza aho ugomba gushyira imyirondoro yawe. Hejuru urashyiramo username, ahakurikiye urashyiramo email, ndetse aho kuri password urashyiramo password uzajya wibuka, wongere uyisubizemo aha gatatu. Hanyuma hasi urashyiramo referral code. Referral code ni code igufasha kubona bonus ukimara kwiyandikisha. Byose ukimara kubyuzuzamo, icyo uri bukore urasuzuma neza ko captcha yabaye success, noneho uhita ukanda hano kuri sign up. Ukimara gukanda kuri sign up urabona ko tugeze hano kuri dashboard imeze gutya. Urahita ukanda hariya hejuru handitse ngo "verify", harimo akanyuguti k'ubururu kanditsemo "verify", noneho uhakande. Ukimara kuhakanda urahita ugera hano handitse ngo "verify email verification", ukande hano hasi handitse ngo "verify". Ukimara gukanda kuri verify bahita bakubwira ko bohereje email kuri Gmail yawe. Urahita ukanda kuri Gmail, kuyifungura urahita ubona email bakohereje, uyikandeho, uhita ukanda kuri iryo bara ry'ubururu. Yes, urabona ko bavuze ko email yabaye verification. Urahita ukanda kuri home usubire inyuma. Noneho urabona ko tugeze neza muri dashboard nyirizina aho tugiye gukorera akazi. Okay, noneho reka nkwereke ukuntu. Yes, reka mfreshinge hano. Urabona ko rwose email bavuze ko yabaye successful, nyine yabaye verified. Noneho igikurikiye, urabona ko ugiye kuri home uhita usanga koko email yabaye verified. Hano hejuru urabona ko rwose verified email. Noneho igikurikiyeho urahita ukanda ku turongo dutatu, ubundi ukande kuri home, tugarukamo imbere. Noneho icyo uri bukore urahita uzamura. Urabona ko n'ubundi ni kimwe n'iyo twari twakoze bita Tron Lux ushize. Hano uri kubona ko buri level uriho ukaclaiminga ukurikije level uriho. Urabona ko uramutse uri kuri master waclaiminga Shiba nyinshi. Rero icyo uri bukore kugira ngo uzajye ubasha gukora amafaranga muri iyi website, ugomba kuzirikana ko buri saha uba ugomba kugaruka kugira ngo uclaiminge, noneho izo uclaiminze zijye kuri balance yo hejuru. Ni ukuvuga ngo bitewe na level uriho ushobora guclaiminga Shiba noneho zikajya kuri hariya hejuru. Noneho urabona ko uzamuye hejuru, amazamure ukagera hano, urabona ko kano kantu karavivutse, kandi urabona ko reward n'ubundi zikubye kabiri kubera ko aribwo nkiyandikisha. Noneho wowe ukande kuri exit reward. Exit reward numara kuhakanda, urabona ko bari kuvuga ko nyuma y'isaha nibwo uri bugaruke ugaclaiminga. Yes, none iyo wiyandikishije baguha bonus 10. Urahita ukanda hano kuri bonus hano hejuru ahangaha aha. Noneho urabona ko baguhaye bonus 10. Wowe icyo uri bukore rero urajya ukanda hano hasi n'ubundi handitse ngo "exit reward", uhakande kugeza ubwo za bonus 10 umaze kuzisoza. Yes, kamakande paka zirangiye. Zisigaye esheshatu, eshanu, enye, eshatu. Nuko ugenda ukanda paka spin baguhaye zose za bonus zirangiye. Yes, ni ukuvuga ngo ukimara kwiyandikisha urabona ko uba ufite balance y'1017. Iyo ukanze aha kuri home uhita ubibona neza cyane. Yes, icyo nakubwira ni ukuvuga ngo kugira ngo ukomeze uzamure balance yawe ni uko ugomba gukanda claim buri saha. Ndizera ko muri bukomeze kugubwa neza. Ndabakunda cyane.